Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe, izina ry'Uwiteka nirishyirwe hejuru. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. None itariki 28 ukwezi ni ukwa kabiri, umwaka ni 2026. Iyi tariki ni itariki isoza ukwezi kwa kabiri. Ku kwezi kwa kabiri turagusoje, ukwezi kwa kabiri turakurangije. Aya masaha ndasengera ubuzima bwawe mu izina rya Yesu. Ndagusengera ngo imbaraga n'imbabazi z'Imana biboneke ku buzima bwawe. Uku kwezi kwa kabiri kurangiye, kurangirane n'imibabaro, kurangirane n'ibigeragezo, kurangirane n'intambara, kurangirane n'amakuba, ibyagutsikamiye, ibyo ngibyo byose Imana ibikureho, ibyakunanizaga byose Imana ibikureho, uburetwa bwose buve ku buzima bwawe, igisuzuguriro cyose kive ku buzima bwawe. Imana ikwimane, Imana ikuremera andi mahirwe, Imana ikuremera ubundi buzima, Imana ikuremera ikindi cyerekezo, Imana ikuremere mu izina rya Yesu. Ndagusengera ngo ibyari bishaje bisigare muri uku kwezi kwa kabiri, byisigaremo mu izina rya Yesu. Injira mu kwezi gushya, ukwezi kwa gatatu. Ukwezi kwa gatatu kurimo umubare gatatu, Imana Data, Imana Umwana, Imana Umwuka Wera. Mu kwezi kwa gatatu kurimo iminsi itatu. Iyi minsi itatu Yesu yarazutse. Yesu wazutse azura ibyawe mu izina rya Yesu. Muri uku kwezi kwa gatatu, mu butatu w'aka gatatu wakiremo igitangazo. Uku kwezi kwa gatatu ibyawe byapfuye nibizuke, ubuzima bwawe nibuzuke, imibereho yawe yapfuye nizuke, iterambere ryawe ryapfuye nirizuke, ubuzima bwawe bwari bwarapfuye ariko ndabusengeye nibuzuke mu izina rya Yesu. Ibyawe byari byaranze ariko ndasenze nibitangire byemere mu izina rya Yesu. Muri aya masaha, mu isaha yo kurabagirana, ubuzima bwawe nibuhindurirwa amateka. Nonaha iri sengesho nirikwambutse rikwinjiza mu mugisha wawe. Iri sengesho nirikwambutse rikwinjiza mu gitangaza cyawe. Iri sengesho nirikwambutse rikwinjiza mu mahirwe yawe. Iri sengesho nirikwambutse riguhagurutse. Nonaha ibyawe byari bisinziriye nibikanguke mu izina rya Yesu. Akira kwambuka, injira mu kwezi gushya, ukwezi k'umugisha, ukwezi k'ubutsinzi. Uku kwezi kwa gatatu kuzakubera ukwezi kudasanzwe, kuzakubera imfura mu yandi mezi. Ayandi mezi ntibyemeye, ayandi mezi byaranze, ayandi mezi ntibyakunze, ayandi mezi wararwanye biranga, ariko ndasenga ku buzima bwawe. Imana y'amahoro iguhagurutse, Imana y'amahoro iguhagurutse. Akira guhaguruka, akira guhaguruka, akira guhaguruka. Ayizonima lelebotai nini topeva nini ya aibe fodrere mekotaya laziziniwa yakudeba ya sanse. Imbaraga z'Imana zigaragare. Ayizo nima, ndimo ndumva imbaraga z'Imana, ndimo ndumva gukomera kw'Imana. Uyu muntu nkurikiye ndimo ndumva imbaraga z'Imana, ndimo ndumva imbaraga z'Imana, ndimo ndumva gukomera kw'Imana, ndimo ndumva ubutware bw'Imana, ndimo ndumva guhagurutswa, ndimo ndumva guhagurutswa. Yewe unkurikiye aya masaha, wowe unkurikiye muri uyu mwanya, wowe unkurikiye kuri iyi tariki, Imana ihagurukije ubuzima bwawe. Imana irakurengeye, Imana iragukomeje, Imana irakuzamuye, Imana irakuzamuye. Ndabona urwego runini abantu baruzamukiraho, ndabona urwego runini abantu bazamuka, ubuzima bwabo buva hasi, ubuzima bwabo buva mu ivu, ubuzima bwabo buva mu gisuzuguriro, ubuzima bw'abantu buva mu buretwa. Aya masaha, uku kwezi uko kurangiye, niko Imana irangije ibibazo ku buzima bwawe, niko Imana irangije uburwayi ku buzima bwawe, niko Imana irangije ubukene ku buzima bwawe, niko Imana irangije amadeni ku buzima bwawe, niko Imana irangije igisuzuguriro ku buzima bwawe, niko Imana ibirangije, niko Imana ibirangije, niko Imana ibirangije. Imana ikuremeye umunezero, Imana ikuremeye umunezero, Imana ikuremeye umunezero, Imana ikuremeye umunezero, Imana ikuremeye umunezero mu izina rya Yesu. Iyi
iyi ni isaha yo kurabagirana, iyi ni isaha yo kurabagirana, iyi ni isaha yo kurabagirana, ni isaha y'ubutsinzi, ni isaha yo guhindurirwa amateka n'ubuzima, kandi ni isaha yo kwagurirwa imbago. ndagira ngo mvugane nawe, Yesu uko yari ari kera n'uyu munsi niko akiri, uko yakoraga ibikomeye n'uyu munsi niko akibikora. ndavugana nawe unkurikiye, izere Imana, tangira wizere. ahari ibyawe byaranze, ariko ndagusaba izere. Lazaro yarapfuye amara iminsi ine mu mva, ariko ku munsi wa kane apfuye, Yesu arahagera, arategeka, ahamagara Lazaro, arangije amusohora mu gituro. nawe aya masaha sohoka mu gituro umaze igihe urimo. hari igituro wazirikiwemo, hari igituro wabohewemo, hari igituro ubuzima bwawe hari ahantu bwabohewe, ubuzima bwawe hari ahantu bwazirikiwe, ubuzima bwawe hari ahantu bwahambiriwe. ariko aya masaha ndagusabira, aya masaha ndagusengera, aya masaha ndakwingingira, aya masaha ndaguhamagarira Imana, aya masaha ndaguhamagarira Imana. sohoka mu gituro, sohoka mu buzima bupfuye, sohoka mu buzima bw'umubabaro, sohoka mu buzima bwo gupfundikanya, sohoka mu buzima, sohoka muri ubwo buzima, sohoka mu buzima bwo kudashakwa, sohoka mu buzima bw'icyangiro, sohokamo nonaha. Yesu araje, Yesu arahari, Yesu ari kumwe nawe, arimo araguhamagara, arahamagara ngo yewe sohoka mu gituro, araguhamagara ngo yewe sohokamo mama, sohoka muri icyo gituro, sohoka mu gituro cy'amadeni, sohoka mu gituro cy'ubukene, sohoka mu gituro cy'igisuzuguriro, sohoka mu gituro, sohokamo. Yesu araguhamagara, sohokamo mama, Yesu araguhamagara papa, Yesu araguhamagara wa mukobwa wari uri mugambirira kwiyahura, wari ufite agahinda mu mutima. Yesu araguhamagara ngo wikwigirira nabi, dore aragutabaye. wikwigirira nabi, dore arakurwaniriye. Yesu araguhamagara wa mugabo we wari ubuze uko ugira mu rugo rwawe, wari ubuze amafaranga ujyana abana bawe ku ishuri, wari ubuze amafaranga atunga urugo rwawe, wari ubuze amafaranga atunga umuryango, kuko akazi katari kari kugenda neza, ndetse n'akazi bakakwirukanyeho, ariko wari ubuze uburyo. Yesu araguhamagaye, aravuze ngo jyangu. Yesu araguhamagara, Yesu akuyita, Yesu araguhamagara, Yesu araguhamagara, Yesu araguhamagara, Yesu arimo araguhamagara. yewe unkurikiye iki gitondo, Yesu araguhamagaye, haguruka va kuri icyo gisasiro cy'uburwayi. Yesu araguhamagaye, Yesu araguhamagaye, aravuze ngo va kuri icyo gisasiro cy'uburwayi, ikorera uburiri bwawe. ayizonima ayibefodrere mekotaya lazizini wa yakudebo yasanze. ikorera uburiri bwawe ugende, ikorera uburiri bwawe utahe, ikorera uburiri bwawe witahire. Yesu araguhamagaye, ikorera uburiri bwawe, ikorera uburiri bwawe mama, ikorera uburiri bwawe wa mukobwa, ikorera uburiri bwawe. Yesu araguhamagaye, ikorera uburiri bwawe witahire, ikorera uburiri bwawe wigendere. Yesu araguhamagaye. ndabona imbaraga z'Imana zikora ku buzima bw'abantu, ndabona imbaraga z'Imana zikora ku buzima bw'abantu, ndabona abantu baboshywe n'imbaraga z'abadayimoni. abadayimoni yateje umutwe udakira, nonaha Yesu aragukijije. abadayimoni yaboshye amaguru, hari abantu baribwa amaguru. yewe unkurikiye uribwa amaguru we, Yesu aragukijije. yewe unkurikiye uribwa umugongo, Yesu aragukijije. yewe unkurikiye uribwa amaboko, Yesu aragukijijwe. yewe Yesu aragukijije mu nda. Yesu abohoye abana bawe, Yesu abohoye umuryango wawe, Yesu abohoye umugabo wawe, Yesu abohoye urugo rwawe. Yesu arakubohoye. ayizo ni mashando wiribirifa. Yesu arakubohoye. akira kubohoka, akira kubohoka, akira kubohoka. byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. amen. we wari unkurikiye, andika muri comment utamena. we wari unkurikiye kanda subscribe, ndabigusabye kanda subscribe. wowe unkurikiye kanda subscribe. fata iri jambo urisharinga abantu byibura abantu batanu ukiri basharinga, umugisha urakubonekaho. badisharinga abantu batanu bonyine, abantu batanu inshuti zawe. risharinge mama wawe, risharinge muvandimwe, risharinge umuntu ukunda, nawe yakire kuboho. rikimugeraho urakira umugisha, kandi nawe arahabwa umugisha. Imana y'amahoro ikugirire neza, Imana y'amahoro ikomeza kukwiyereka. Shalom, shalom. ndabakunda, muhabwe umugisha.